muraho muraho mwese mumeze neza abenshi muri mwe ngira ngo ntabwo duherukana mwicare mwicare tuganire nge nahagaritswe nuko ngiye kubavugisha naho mwicare mutega amatwi sibyo ndishimye cyane kubona uyu mwanya wo kuza tugahurira aha ntiduherukana abandi ntitwari tuziranye nta nubwo twari twahura uyu ni umwanya mwiza rero ndabashuhuje ndabashimiye imirimo mukora ubwitange mugira hari ibintu bibiri n'amagambo abiri hari gukorera gukorana gukorera bahoze bavuga gukorera ubushake abakoranabushake cyangwa ni abakorerabushake buriya ni byombi korera ubushake ariko ukorana n'ubushake sibyo mbanze mbigisheho ikinyarwanda gikeya mwese muzi ikinyarwanda muracyumva hari ikinyarwanda musigaye muvuga ntumva jyewe akaba ari ryo duheraho tubiganire sibyo njya mbona no mu nyandiko maze bihindura icyo umuntu yashakaga kuvuga kwandika ngo ntabwo bivuze iki ahubwo icyo kiba ari ukuvuga ngo nabwo bivuze byiyongereyeho nabwo ariko ntabwo ni ntabwo ni na ta na a mujye muvuga kandi mwandike ntabwo iyo uvuga ngo ntabwo nicyo bivuze biri muri negative ni uguhakana naho iyo uvuze nabwo ni irindi jambo ariko iyo uvuze ntabwo ntacyo uvuze kuko ntabwo iryo jambo ribaho keretse niba ari ururimi muhimba ikindi abandika hari ibihanze nabyo bivugwa guhereza byavuye he ngo namuhereje ntabwo bavuga guhereza ni ibyo mu kiliziya ni namuhaye yampaye arampa ntabwo avuga kumpereza keretse ari nk'ibyo mu kiliziya nyine gufata ikintu kagihereza umuntu reka nkwereke irindi tandukaniro mu kinyarwanda muzi ko mu muco wacu habamo inka nabwo ntabwo ari inka ni inka ni inka
mwiherereye mujye mubisubiramo mubifate inka ntabwo ari inka ariko mu kinyarwanda haba guhana inka uvuga namuhaye inka cyangwa yampaye inka ntabwo wavuga ngo yampereje inka ntafite uko yayiguhereza ubwo bivuze kuyiterura inka yose ntabwo umuntu yayiterura kumpereza inka ni ukuyiterura yo guhereza nicyo kinyuranyo ntimukajye muvuga rero guhereza mujye mubivuga mu kiliziya mwagiye gusenga ku cyumweru muvuga ibyo guhereza naho ni ukumpa ni ukumuha namuhaye inka yampaye inka ntabwo wavuga ngo yampereje inka cyangwa ngo namuhereje inka urumva muranyumva bigira icyo bibahinduraho murica ndaza kubigeraho nabyo naho murangiza ururimi rwacu kandi ni bya bindi byavuzwe hano by'umurage mu murage habamo ibintu byinshi habamo imico itandukanye habamo noneho n'ururimi ikindi nacyo abantu bakwiye kujya bamenya aho bitandukanira mu rurimi rw'icyongereza habamo to finish na to conclude abazi icyongereza murabizi ni amagambo abiri atandukanye hanyuma rero mwarabihinduye bivanga byose ubu ikintu cyose ni nashoje yashoje ikintu cyose ni ugusoza kuko harimo rero ayo magambo abiri atandukanye iyo uvuze ngo iyo akazi gakozwe kakagera aho kagarukiraga uvuga ko akazi karangiye akazi karangiye karangira amasaha ya nayo ntabwo ngo gasozwa amasaha ya nayo karangiye iyi saha mutandukanya rero gusoza ikintu no kurangira ikintu turumvikana icyo mbivugira ni ibintu bibiri njya mbisoma no mu nyandiko ubundi iyo utavuze ururimi neza icyo umuntu yasomye nk'abazi ikinyarwanda kiba gitandukanye n'icyo umuntu yashakaga kuvuga kuko unyandikiye wagombaga kuvuga ntabwo ukandika ntabwo njye nsoma nabwo na ntabwo biratandukanye ntabwo numva icyo wavugaga icya kabiri bivugiraga ni bya bindi umuco tugira dushaka kunoza kuwuteza imbere uko bikwiye wa murage bikaba umurage nyine tubumbatira tugateza imbere ibyo byose nibyo abakorerabushake cyangwa abakoranabushake nkamwe
urubyiruko ndetse urubyiruko rurarerwa rurakura ugomba kurerwa rero unyura mu maboko y'ababyeyi cyangwa y'abarimu mu ishuri cyangwa y'igihugu kiguteza imbere muri ibyo byose no mu murage umurage w'umuco cyangwa uri mu muco harimo indimi n'ibindi ariko byinshi rero aho bituruka ngira ngo ni abantu benshi babaye hanze ubu ikinyarwanda gisigaye gikubiyemo indimi nyinshi wabaye Bugande avangamo ikigande wabaye Burundi avangamo ikirundi wabaye muri Congo sinzi ibyo avangamo wabaye muri Tanzania avangamo Swahili izo ndimi twize hanze cyangwa tuzi ni nziza tujya tuzivuga ariko tuzivuge nazo nkazo nitugera ku kinyarwanda tuvuge ikinyarwanda sibyo keretse babandi b'abasitari bagira ururimi rwabo iyo babifitiye uburenganzira bashobora kuvangamo ibyo bashaka ariko ukamenya ngo ni iby'abasitari twese rero ntabwo dufite ayo mahirwe yo kuba abasitari twe dushaka kuvuga ibintu uko bikwiye kuba bimeze nibyo ariko reka ngere rero ku cyatuzanye hano ibyo byari ukubashyushya gusa